tubahaye ikaze kuri Teka TV aho tubafasha kwihugura mu guteka ndetse no gutunganya meza mu buryo busanzwe mu buzima tubamo bwa buri munsi. Abantu benshi turateka ariko kumva teste z'ibiryo ziratandukanye. Iki kiganiro tugikora kugira ngo tubigishe guteka ibiryo bifite icyanga ndetse biteguye mu buryo bwiza benshi badasanzwe bamenyereye. Uyu munsi tugiye kubategurira kawunga. Kawunga ni ibiryo abantu benshi bakunda kurya muri Afurika ariko biteguye mu buryo butandukanye. Nk'uko twabibabwiye, ibiryo biryoha bitewe n'uburyo byateguwe. Uyu munsi rero dufite uburyo buri special bwo guteguramo kawunga. Ntuze gucikwa n'iki kiganiro cyacu kugeza ku ndunduro kugira ngo ubone kawunga idasanzwe. Kawunga yacu iri special tuyitekesha amagi, karoti ndetse tukayikaranga. Ingredients ziba zirimo haba harimo karoti, hakabamo poivro, hakabamo ibitunguru ndetse nakunyu gakeye kandi birimo intungamubiri nyinshi cyane. Abantu benshi ntago bakunda kawunga bitewe n'uburyo biteguyemo, ariko ndakubwiza ukuri ko iyi kawunga iri special. Niba nawe udasanzwe ukunda kawunga, nizera neza ko uzayirya ukaryoherwa. Ndetse niba nawe ufite abantu mu muryango wawe batakunda kawunga, uzayibatekera umunsi umwe bagerageze, nizera ko uzayikunda cyane. Wowe uri mu rugo, gendana nanjye kugira ngo ukurikire uburyo nteguriye kawunga, ntagire ikintu na kimwe kigucika kugira ngo uzayitegure neza iryohe nk'uko tubibigisha. Zinoga neza zirimo ibitirimo. Okay, reka duteke kawunga yacu. Aha tugiye kwifashisha gaz, amashyiga ya gaz, ariko ushobora no kwiteka ku mashyiga y'inkwi, ushobora kwiteka ku mbabura, ushobora kwiteka kuri kwizineri y'umuriro. Uburyo bwose wateka mi kawunga ushobora kuyiteka neza ikaryoha kandi ukanyurwa n'ibiryo. Ikintu cya mbere ukora, ufata amata ukayabiza. Iyo udafite amata menshi cyangwa utifuza gukoresha amata menshi, ushobora gufata amata makeya ukayavanga n'amazi ikigero wifuza, ukayabiza ukwayo. Ayo mata niyo uri buze gukoresha muri ya kawunga ikaranze. Iyo amata rero mu gihe ari kubira, ufata karoti zawe ukaziharura neza, ugakuraho igishishwa cy'inyuma kuko murabizi ko akenshi kiba kiriho umwanda. Wamara kugikuraho ukazirapa, ukazishyira ku ruhande, ukazishyira ahantu heza hafite isuku. Ugafata poivro, poivro ukayitunganya nayo ukayikata neza, ndetse n'ibitunguru nabyo ukabishyira ku ruhande. Turabibutsa ko biba byiza iyo ugiye guteka wateguye neza ibyo ugiye guteka kuko bikurinda gushiririza. Akenshi hari igihe umuntu akata poivro igitunguru yagishyizemo cyangwa bigasigana cyangwa bimwe bigashirira. Ni byiza ko mbere yo guteka uba ukwiye kubanza gutegura bimwe ibyo uri bwifashishe byose ukabishyira ku ruhande. Hanyuma iyo umaze kubitunganya neza, ufata agasafiriya uri butekeremo kawunga bitewe n'umubare w'abari burye, ugashyiramo utuvuta duke cyane. Muribuka ko tuba twatetsemo n'amata, tuba turi butekemo n'amata. Ufata agasafiriya ugashyiramo utuvuta duke cyane, hanyuma twamara gushya ugashyiramo bya birungo. Uhera rero ku gitunguru ndetse na poivre. Bitarashya cyane ushyiramo za karoti zirabye neza, bihita bifata ibara ry'umuhondo.
kugaragara isa neza nk'ubu wabetse Tekeye kuri gaze muri iki gihe ubukaranze twabwiye ko mudakoresha umuriro mwinshi kuko umuriro mwinshi utuma bishimira vuba bitangira kugenda biba umutsimatsima ubwo nta kindi kintu bari bazishyizemo cy'amazi ariko ubwo nako kawunga itangiye kugenda ifatana ubona ko ya kawunga yacu nubwo ari nyinshi ariko ntabwo igisa umweru yamaze kuba umuhondo udasha uhita ushyiramo rero n'amagi yawe si ngombwa kubanza kuyakubita kuko n'ubundi aba ari buhamiremo twabwiye ko bitewe n'ayo ushaka ushobora gushyiramo abiri cyangwa atatu cyangwa ingano iyo yakabona uko ingana hanyuma ugakomeza ukavuruka noneho byatangiye kuba umutsima ubona ko rwose bifashe ku bantu bari mu rero muri kawunga ushobora gushyiramo gake ariko kuko hano haba hagiyemo n'izindi ingrediya ni byiza ko umuntu yashyiramo akuye gake urabona ko rwose wagera hano ntiyamenya niba utetse pate jone ntiyamenya niba utetse kawunga ntiyamenya niba utetse imboga ni ibintu byihariye kandi uko dukomeza kuyivangavangamo hano niko ikomeza gushya tujya gushyiramo ya mata yacu cyangwa amazi yamaze gushya kiba gisigaye ari ugukora umutsima amata yacu rero murabizi ko twari twamaze kuyashyushya birinda kuyashyushya mbere cyane kugira ngo ataza kongera guhora kuyasukamo uko
kuko mu bizi ko kawunga iteka n'amazi menshi cyangwa n'amata menshi shyiramo amata atari makeya kuko ubwayo igenda itumba komeza kundikiraho ukibuka neza ko utagomba gukoresha umuriro mwinshi cyane ukabije ariko nanone utari muke gupfundikira bituma ishya hose kuko iyo umwuka uzamuka uburaho uca hanyuma ukagumamo imbere kawunga yawe igashya neza neza kikubwira ko kawunga rero yahiye urarekure ukabona iri ku mwuko itarashya ntabwo iva ku mwuko bisanzwe bata shyiramo fata ikiteruza kubikaho bisanzwe muteka ubugari murabizi murabona ukuntu kawunga yacu isa imaze gushya iyi ntabwo ari pate jone ushobora kuyitunganya kugira ngo igire agasayizi keza kugira ngo nawo uyigaburira urabona ko twateguye kawunga idakomeye cyane ariko nanone itanoroshye iyi rero ni nziza kuko hari abakunda kuyirya ikonje bakayirya nk'umugati mu gitondo babyutse mu kimbo cyo kurya amafarini akifatira kawunga gasomeza igikoma cyangwa icyayi murabona ko kawunga yacu noneho yatunganye isa neza urabonamo igitunguru urabonamo karoti ariko ntumenye ibyo ari byo urabonamo agapuwavuro ndetse ntiwamenya ko ari kawunga abigeze baryaho pate jone ushobora kugira ngo ni pate jone ariko ni kawunga iyi kawunga yacu rero nk'uko mwabonye uko tuyitegura ushobora kuyitegura mu rugo iwawe ukayirisha ikintu icyo ari cyo cyose wayirisha ibishyimbo wayirisha amashu wayirisha inyama ikintu icyo ari cyo cyose ukunda ariko akarusho ifite nuko ushobora kuyirya yonyine cyangwa se ukaba wanayinywesha amata ukayirya nk'umugati abantu mudakunda kawunga mugerageze kawunga urabona ko iryoshye urya isa byonyine bishobora kugutera kuyirya
reka ndye ugatonumve nta nubwo ari byiza burya bw'umuntu ifunguro utumvishe niba umuntu washyize muhagije ni byiza ku testing ariko ukabikora neza reka twumve kwimeza Niyo waba udakunda kawunga iyi wayirya imeze nk'umugati ushobora kuyirya yonze ndabarangiye ariko turabibutsa ko guteka ni kimwe ariko no gutegura ni ikindi ushobora guteka ibiryo byiza ariko ukabitegura nabi n'ubundi ntibiryohere nyiro kubirya rero ubu tujye kubereka uburyo ushobora gutegura iyi kawunga watetse umuntu yayireba kumva nawe agize apeti yayireba kumva nawe ashaka kurya ndetse niyo yaba adakunda kawunga akumva ashaka gutestingaho turabasaba kugira ngo mukomeze mukurikirane channel kandi mukanda subscribe niba hari igitekerezo mwifuza kuduha jya kuri comment maze uduhe igitekerezo cyawe niba wishimiye ibiganiro turi kubagezaho kanda kuri like ndetse niba wifuza gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu kanda kuri subscribe uzakomeza kubona inteko zitandukanye tubigisha murakoze cyane njye bageza ikiganiro nitwa Rukundo Gustave